Erega. Uyu yitwa Iribagiza, Nitwa ni Iribagiza, umukobwa wawe, ni umukobwa ni wowe wawe. wamubyaye. None se bakabona ndi none ikigoryi se mama ku buryo njyewe ntazi abana Njyewe ntabwo nzi. Njyewe ngira umwana umwe muri iyi si, nabyaye umwana umwe wenyine. Guki? Turi kumvikana? Oya, ufite abana babiri, ufite njyewe. Ntabwo uri umwana wanjye, ntabwo uri kunyumva. Ukagira na Rurangirwa. Ariko se ko sakumire njyewe? None se Ahubwo Kamara, se uranzi? Ntabwo azi umukobwa wese. None se mama Iribagiza, njye ntabwo unzi, ntabwo wibuka? Njyewe Kamarade ntabwo nzi. Ni ikihe kibazo cyabaye? Ntabwo nzi se. Kamara se wavuze ko akuzi? Eh, None se uyu mugabo ntabwo umuzi? Njyewe se ntabwo nzi. Yego, ko Mana yaremye ijuru neza, ndetse ngo ngwinde ngo gake. Kamarade. Ariko Kamarade, mu buzima bwanjye nibwo mbere numvise umuntu ufite iryo zina. Mara ni ibiki bitangiye? Ngo iki? Ngo witwa Kamarade? Eh, nazaga iwanyu. Ese ko Kamara, kuki wambeshye ko? Iwacu Ntabwo he? ndi kukubeshya. Iwacu hehe? Ko iwanjye ari ahangaha, iwacu he handi? Ntiwambeshye. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwebwe nshuti bakunzi b'Inzira y'Umusaraba. Iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba, ngira ngo murabona ko ikomeje kugorana rwose. Murabona yuko Iribagiza yikoreye amaboko, ari kwibaza ati: "Ibi bintu bimbayeho ni ibiki? Kuba banyeretse mama, ariko najya kumuhobera akanyita indaya, akambwira yuko umugabo we ari Rugema, kandi Rugema tuzi ibyo yadukoreye twese." Ati: "Ndazibandwa nzerekeza he mwa bantu mwe?" Ati: "Kamarade, ibi bintu ni ibiki bimbayeho?" Ndetse na Kamarade nawe wari inshuti y'umuryango wo kwa Iribagiza bagituranye, ngira ngo murabona yuko nyina wa Iribagiza yamuyobewe. Yavuze ati: "Umuntu witwa Kamarade cyangwa se izina ryitwa Kamarade ni ubwa mbere ndyumvishije mu matwi yanjye, nta n'ahandi hantu ndizi." Ati: "Njyewe mfite umwana umwe, mfite umwana umwe witwa Bruno. Uwo rero ngo ni Iribagiza na Rurangirwa, abo ntago mbazi. Njyewe umugabo wanjye ni Rugema. Ahubwo yambwiraga yuko umuntu witwa Iribagiza, ati indaya cyangwa se inshoreke yitwa Iribagiza, ariyo ijya imutera mu nzozi, ikamutera ishaka kumutera icyuma, ariko twarabisengeye. None reba uwita Iribagiza aje hano, kandi yanambwiraga yuko hari abantu bashaka kuzaza hano kuntera iwanjye. Ubu wasanga ari mwebwe. Ese mwa bantu mwe muri abahe, ko mbona ibi bintu mushaka guhindura ubuzima nari nibereyemo? Ubuzima bwanjye n'umugabo wanjye murashaka kubuvanga. Ese muragenzwa n'iki? Njyewe ko ntabazi, mwe muri bande?" Ku rundi ruhande, Emile we byamucanze, ari kuvuga ati: "Kamarade, ntiwambwiye yuko bakuzi rwose, wari inshuti y'umuryango yabo? Ariko ndeba uri kumbeshya, warambeshye ngo barakuzi, ariko uyu mubyeyi ntago akuzi." Iribagiza we amagambo yashize ivuga byamucanze, ngira ngo murabibona. Ariko nanone wowe tubashije kuba twagerana kuri uyu munota, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, ndetse unafungura inzogera, ubashe kuba wajya no muri comment wandike muti: "Kubera Imana, mama wa Iribagiza araza kwibuka byose." Ngira ngo nta yindi nkunga twabaha uretse kubasengera. Ngira ngo murabona ukuntu ubu buzima Iribagiza abayemo bushaririye. Noneho kuba yabonye umubyeyi we, umubyeyi we akamwihakana, akavuga ati: "Sinkuzi", icyo ni ikintu gikomeye cyane. Naho ngaho Iribagiza arakomeye, ahubwo ari nkanjye nakaguye muri koma. Ibaze kubona umubyeyi akwihakana, kandi nawe ubwe ntago ari uko aba akuzi aba akwihakanya akuzi, ahubwo buriya uyu mubyeyi yaribagiwe, ashobora kuba yarahuye n'impanuka igatuma yibagirwa. Ibi bintu koko biraza guherera he? Ngira ngo murabona ukuntu inzira y'umusaraba ikomeje kugorana. Bantu banjye, mujye muri comment mutubwire: ese murabona Iribagiza mama we azamwibuka, yemere yuko afite abana babiri bakuru ari bo Iribagiza ndetse na Rurangirwa? Ese nabimenya cyangwa se akabyemera, azabasha kuba yacika Rugema ate? Ngira ngo ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane, ni ibibazo bikomeye nawe ubwawe uri kwibaza: ese biragenda gute? Mwibutsa wowe tubashije kuba twagerana kuri uyu munota, ugomba gukora subscribe. Ndabigusaba kandi ndabigushishikariza, kora subscribe, ubundi ufungure inzogera, ndetse ujye no muri comment ushyiremo emoji z'umutima, ndetse ube wanatubwira: ese ahangaha kuri aka gace ugezemo, ninde ubashije kuba yagukomveka, cyangwa se ni uwuhe mukinnyi ukunda muri aba bakinnyi ba filime Inzira y'Umusaraba? Ese imipangu ya Rugema yo gushaka umwavoka urenze abandi, agashaka umunyamategeko urenze abandi mu murwa, agashaka umunyamategeko w'inkazi cyane watsinze imanza nyinshi, kugira ngo azabashe kuburanya ba Rurangirwa ndetse abatsinde ku buriganya bwabo, ese murabona bizagenda gute? Ubu ba Rurangirwa bazabasha gutsinda uriya munyamategeko muzi na CV batubwiye afite, uburyo yagiye atsinda imanza nyinshi? Ngira ngo ibi bintu rwose bikomeje kugorana. Murabibona mute mwebwe? Mujye muri comment mutubwire: ese murabona ibi bintu bazabishobora? Rugema ndetse n'uwitwa Nyirantambara, ntago imigambi mibisha yabo igirekera, hakiyongeraho n'uriya murumuna wa Nyirantambara witwa Fabiola, nawe ni umwe mu bacurabwenge cyangwa se mu bacuramigambi, ndetse imigambi mibi bafasha Rugema kuba bakora ibibi byinshi cyane. Ngira ngo murabibona byose ibyagiye bibanza muri episode zabanje, uwitwa Fabiola yagiye agira mu kuboko. Nkushishikariza gukora subscribe, ugafungura inzogera, ndetse ukaba wajya no muri comment ukatubwira uko ubona aba bana Rurangirwa, yaba Rurangirwa, yaba n'uwitwa Iribagiza. Ese murabona ibyabo bizaherera he? Ndabakunda cyane, mujye mugumisha amaso yanyu kuri iyi channel, kuko icyo tubereyeho ni ukubaha amakuru yose ajyanye n'iyi filime Inzira y'Umusaraba. Turabakunda cyane, mukore subscribe ndetse mukande like na share na comment, nabyo ni ibiba bikenewe, ni inkunga tubakuraho ikomeye cyane.